umva haraho bitari buze guhurira ariko nanone wahatwibuka ko mu ngeri zinyuranye z'itangazamakuru dukora haba muri itangazamakuru ricukumbura muri kwa gucukumbura ntabwo twavuga ko amakuru dutanga adashobora kugira aho ahurira no kurwanya ikorwa ry'ibyaha ndetse no gutunga agatoki aho bishobora kuba biri bishobora kuba ariko tutanirengagije nanone ko abanyamakuru bafite inshingano zikomeye zo gucunga no kurinda umutekano w'aho dukuye amakuru. Nyamakuru wese ashobora kugira abantu bihariye, ashobora kugira uburyo bwihariye bwo kubona amakuru ariko nanone agasabwa kubungabunga umutekano w'iyo soko idudubiza amakuru. Aha rero niho ntekereza ko ibi biganiro biduhuza n'urwego rw'igihugu rw'ubugenzacyaha bizadufasha kurushaho kubaka umufatanyabikorwa umuntu wese yubahirije amahame amugenga kandi twese tukubaka sosiyete twifuza izira ikorwa ry'ibyaha. Guhabwa amakuru mu ibanga bitandukanye no kugira ibanga byabangamira umutekano, ngo icyo ngicyo twakemeranywaho. Ushobora kuguha amakuru mu ibanga, ushobora no kumenya amakuru y'ibanga ariko igihe hari ibanga bigaragara ko ibizavamo ari ibihungabanya umutekano, nibwira ko guhabwa ayo makuru bikwiye gutandukanywa no kugirira ibanga ibyabangamira umutekano cyangwa se recriminere. Nyakubahwa Umunyamabanga Mukuru wungirije wa RIB, nyakubahwa Umuyobozi wa RAF, n'ahandi hose itangazamakuru ricukumbuye rishobora no kuba ryagera no kuri ariya matsinda y'abagizi ba nabi, isi hose riragora. Nahoze ni nshaka amakuru nsanga ibyegeranyo bimwe bivuga ko mu banyamakuru igihumbi ushobora kubonamo ku isi yose ariko ushobora kubonamo umunyamakuru umwe ukora itangazamakuru ricukumbuye. Ni urwego rero ku isi yose rukiri hasi kuko ari urwego ruhenda, ruhenda mu bijyanye n'ubumenyi ariko runahenda mu bijyanye n'amikoro. Twifuza rero ko mu biganiro nk'ibi, niba koko twifuza itangazamakuru ritumurikira ritwereka aho dushobora kuba twakurikirana kugira ngo abagizi ba nabi batagera ku ntego zabo, birasaba ko mu bufatanyabikorwa habaho no kunganira ubumenyi busanzwe aba banyamakuru bafite, ubumenyi mu bijyanye no gukora itangazamakuru ricukumbuye. Hari bagenzi bacu bake batangiye kujya mu miryango mpuzamahanga y'abanyamakuru bakora ubucukumbuzi, babishima, bazahakura ubumenyi. Hari n'ibikorwa na Media High Council, ari rwo rwego rufite inshingano zo kongerera ubumenyi abanyamakuru. Bamaze iminsi bibanda cyane cyane ku gutanga ubumenyi bw'itangazamakuru ricukumbuye ariko inzira iracyari ndende. Ntabwo rero nasoza ntabijeje mu by'ukuri umunyamakuru w'umuhamagaro kandi w'umwuga mu kazi ke ka buri munsi aharanira sosiyete irushijeho kuba nziza, sosiyete izira ibyaha, sosiyete abanyabyaha batidegembyamo. Niyo mpamvu no mu nkuru nyinshi mugenda mubona zikorwa ngira ngo abanyamakuru bari mu ba mbere mu batunga agatoki aho ibyaha bishobora kuba byabaye cyangwa se binakekwa, ariko bo bakagarukira ku rwego rwo kubyita amakuru kandi bakanibuka ko ubatungiye agatoki iyo suruse ni zahabu. Biragora rero ko wahamagara umunyamakuru umubwira ngo iriya nkuru wanditse mbe kontakte z'uriya muntu wakubwiye biriya. Ibyo namwe muzasigara mukoresha uburyo bwanyu, ariko twebwe icyacu ni ukuvuga ngo nyamara aha hantu hari umwotsi murebe niba nta muriro
cyangwa ahantu hari umuriro nubwo wazimye ariko wahahoze. Turashima ko nanone mu Rwanda nabyo twifuza ko mu bufatanyabikorwa mwazadufasha. Turashima ko mu Rwanda hari itegeko access to information law. Muri ya makuru twise zahabu, muri ya source d'information twita zahabu, harimo amakuru amwe namwe nyamara yagira umumaro mu kurwanya no gukumira ibyaha bigora abanyamakuru kugeraho, cyane cyane amastatistika aryamye ahantu, cyane cyane ibintu bimwe na bimwe abanyamakuru baba bashoboye kumenya mukabimenyera rimwe cyangwa se mukabatanga kubimenya, ariko bajya gukurikirana bagasanga hariho ikashe yitwa ngo ni confidential. Niba rero dushaka kubaka itangazamakuru rizafasha inzego nk'izi kurwanya no gukumira ibyaha cyangwa no kubikurikirana byabaye, ni na ngombwa ko umunyamakuru ugeze ku rwego rw'ubumenyi yize amahugurwa yahawe afite ikarita imwemerera kuba investigator journalist ubufatanye yakoroherezwa rimwe na rimwe no kugera kuri ya makuru abitse ari ahantu ariko amakuru nanone yafasha rubanda agamikira agafasha na leta gushobora kugera ku nshingano zayo. Ibyo rero ni ukubaka izina, ni ukubaka ubumenyi, ariko nanone hakabamo ukubaka icyo cyizere. Niba ari umunyamakuru koko wizeye ko nuha amakuru azagenda akayandika akanabika ibanga ariko sosiyete igakira, turifuza ubwo bufatanye bwo kubatreninga bakaba bazwi kabizwi ko ari byo bikorwa bakora, ndetse bakanarenga imipaka kuko hari n'ibyaha ndengamipaka. Niba tugira abaza gukora investigative journalism hano inkurika zasohokera i Burayi igaragaza ibintu bibera mu karere, tugize n'abanyamakuru bo mu Rwanda bafite iyo kalibre nabyo byafasha mu kurwanya ibyaha ndengamipaka. Ndabashimiye rero, nizera ko muri ibi biganiro no kungurana ibitekerezo ingamba zivamo zizadufasha kubaka sosiyete izira ibyaha, sosiyete itekanye. Murakoze. Twateraniye hano mu nama yateguwe na RIB ufatanya na Legal Aid Forum, ikaba ihuje abanyamakuru nk'uko mubizi twarabikoze umwaka ushize kugira ngo turebere hamwe uburyo itangazamakuru uruhare rwayo mu bijyanye no kugenza ibyaha, ariko birumvikana harimo no kubikumira. Turashimira rero ubufatanye mwiza dufitanye na RIB na RMC n'abanyamakuru, kuko ngira ngo murabyibuka iyi gahunda twarayitabiriye nkana na mbere y'uko RIB ijyeho twagenda dukorana na polisi kugenza cyangwa cyahoze cyitwa sayiba. Twari twishimira ko ubufatanye maze kugera ku yindi ntera, kandi bijyana natwe n'inshingano yacu dufite nka duhuye n'abanyamakuru n'izindi nzego z'ubutabera, tubasha kuganira ku bijyanye n'uburyo bwo gufasha abaturage kugera ku butabera bwose. Akaba ari no mpamvu ngira ngo twahuriye hano kugira ngo turebere hamwe kuri iyi nsanganyamatsiko igira iti uruhare rw'amakuru mu kugenza ibyaha. Uruhare rukomeye cyane chairperson wa RMC yari amaze kubivuga, abanyamakuru mufite inshingano ndetse ishingiye no ku itegeko ribagenga byo gutanga amakuru kandi no kwigisha rubanda. Mu kubigisha rero tuba twifuza yuko nk'uko musanze mubikora turushaho kunoza kwigisha abanyarwanda ibijyanye n'uburenganzira bwabo, ariko uburenganzira bujyana n'inshingano. Aba rero ari inshingano duhuriyeho twese, yaba ari RAF, yaba ari RMC, yaba ari abanyamakuru ku giti cyabo, itangazamakuru, amashyirahamwe y'abanyamakuru, twese iyi nshingano iratureba. Tukaba rero tudashidikanya ko mu biganiro turi bugirire aha ngaha birushaho kudufasha kugira ngo turebere hamwe uburyo twafatanya mu gukumira no kugenza ibyaha. Chairperson yari abivuze avuga ati ese kugenza ibyaha byaba bihurihe n'umwuga
watu cyangwa abantu b'abanyamakuru ariko yabaye gutanga igisubizo nanone kubera yuko nubwo mufite inshingano yo kutavuga source of information ariko iyo numvise cyangwa ari bikumva yuko nkuko rimwe na rimwe tugiye dusoma inkuru bakavuga bati ruswa iravuze ubuhuha aha naha icyo gihe nibaza ariko babonye gute iyo tubona inkuru nyinshi mwandika cyane cyane zijyanye na fraude ruswa ihohotera ukabona ejo barakubwiye ngo umuntu yafashwe nacyo kiganiro turi bugire ntabwo ushaka kubitindaho cyane muraza kutubwira mu kiganiro kiri bukurikireho kuko mu bintu turi buganireho ni ukureba uruhare rwanyu uruhare rw'itangazamakuru mu kugenza ibyaha kandi bamaze kutubwira ko mufite iriya nshingano yo abongera ngo rero soreze hano bashimira by'umwihariko nshimira ibu ubufatanye bwiza na RMC RMC by'umwihariko nabo dufitanye amaproje menshi turimo tura mu bijyanye n'ibingibi nanone turi mu biganiro dukomeza gukora buri mwaka dufite gahunda dufatanyije na RMC yo kuzahugura inzego z'ubutabera ku bijyanye na freedom of expression na safety of journalists abyo bizazamo n'umushinga tuzatangira mu kwa mbere turashaka kugira ngo tuzahurire hamwe nka chain y'ubutabera turebere hamwe ni gute twafatanya ibi byaha bimwe bishingiye ku gutangaza amakuru cyangwa itangazamakuru rimwe na rimwe mu kanya twarimo tuganira na depite y'igihugu tuvuga tuti harimo ibyaha bimwe na bimwe abantu batari bamenyereye ntabwo kenshi twari tumenyereye ko umuntu atangaza inkuru kuri YouTube iyo nkuru ejo akaba yayibazwa mu gihe nkuru hari ibyo yangije ibintu rero bimwe na bimwe ubu ni ukuvuga ngo icyo uwo mushinga ugamije ni ukubaka ubushobozi n'abacamanza bakagira imyumvire imwe nkajya siseta abacamanza umushinjacyaha umucamanza namwe abanyamakuru ayo mahugurwa azaduhuriza hamwe twese twungurane ibitekerezo n'abacamanza nshinga twavuganiyeho na former chief justice yashoje manda tumaze kubyumvikana kugira ngo tuzakomeza aho ngaho ariko ikigamijwe ni ukugira ngo turebe ntawahakana ko itangazamakuru rifite uruhare rukomeye cyane mu gutanga inkuru ziganisha mu kurengera sosiyete ibyo ngibyo ntawabihakana noneho ikiganiro nk'iki ngiki mugoroba nk'uyu dufashe kugira ngo tugire imyumvire imwe tumva yuko n'uburyo amakuru utangaje inkuru w'ahantu hanaha hari ikintu cyabereye kugira ngo icyo wifuza nubwo wenda muba mutabivuze burya n'ubutabera muba musabira abantu iyo tubwiye ngo abajura bibye ahangaha tukabibona mu nkuru mu gitondo burya mu yandi magambo uvuga ngo ubutabera ntibuze bugira icyo bukora numva rero inshingano murayo ifite yaba iri explicit yaba itagaragara ariko irahari ibyo ngibyo reka mbere hari ibiganiro biri bikurikiraho nyakubahwa depite SG nyakubahwa chairperson wa RMC kugira ngo mbashimire nshimira namwe mwitabiriye ibiganiro murakoze nk'uko executive director yabivuze si ubwa mbere dukora inama nk'iyi ngiyi twarayikoze ubushize dutangiza icyumweru twise cy'ubukangurambaga ku bufatanye mu kurwanya ibyaha cyateguwe na RIB umwaka ushize ariko si n'ubwa nyuma ni ibiganiro tuzakomeza kugirana kuko itangazamakuru ni bamwe mu bafatanyabikorwa bacu b'imena ndagira ngo rero nshimire abayobozi b'izi nzego nari maze kuvuga batuma iki gikorwa kibaho kandi tukabona n'abanyamakuru twifuza kuganira nabo ibyo kandi biba n'umwanya udufasha kugira ngo turusheho kugaragariza abanyarwanda ibyo dukora cyane cyane ku birebana n'iyubahirizwa ry'amategeko turengera abantu n'ibyabo binyuze mu gukumira gutahura no kugenza ibyaha nk'uko rero twese tubizi inzego z'ubutabera zibereyeho gufasha igihugu mu gushimangira ihame
y'imiyoborere myiza yo nkingi y'iterambere kuko mu gihe abaturage badahawe ubutabera bunoze kandi bwihuse igihugu ntaho cyaba kigana na rero niho itangazamakuru riziramo chairperson ndetse na ID babigarutseho aho ubigenza cyahahurira n'itangazamakuru aha naho ngo niho nanjye nagira ngo ngaragaze ko ariho itangazamakuru riziramo tuzi kandi twemera ko itangazamakuru ari ubutegetsi bwa kane abandi baryita ijisho rya rubanda kuko babagezaho amakuru ya ngombwa harimo najyanye n'ubutabera ariko kandi rikabakorera n'ubuvugizi bw'ibibazo bimwe birimo gukurikirana ibi nta kubishidikanyaho nta muntu n'umwe kugeza ubu ngubu ushobora kubyuka ngo ajye ku kazi atabanje kumva amakuru yazindutse atabanje gufungura itangazamakuru turigendana kuri telefone ngo arebe ibyanditswe mu itangazamakuru bitandukanye kuri telefone ye cyangwa se muri kuri computer ye mbere yo gutangira n'icyo cyose uwo munsi w'akazi kuko ari ngombwa kumenya ngo ese u Rwanda ruramutse rute ibivugwa n'ibihe nta muntu ushobora no gusinzira atabanje kumenya amakuru yiriwe ahenshi kandi tuyakuru uretse mu itangazamakuru ibyinshi bikorwa muri iki gihugu nta handi tubikuru uretse mu itangazamakuru birumvikana rero yuko kubagira nk'abafatanyabikorwa no kwiteganyiriza banyakubaha muteraniye hano rero cyane cyane banyamakuru nagira ngo mbabwire ko nk'urwego rw'igihugu rushinzwe ubugenzacyaha twemera kandi twubaha itangazamakuru hamwe n'uburenganzira bw'abanyamakuru bwo guhabwa amakuru mu gihe kuri twebwe ubwo burenganzira bwanyu ari inshingano kandi ngira ngo turagerageza ndetse no mu banya barabagezaho izo statistics chairperson yahoze avuga turanabereka analysis dukora kugira ngo ayo makuru namwe muyamenye mujye mushobora no kuyatangariza abanyarwanda icyo kiganiro turibuze kukigezwaho kitwereke ishusho uko tuyibona muri uyu mwaka cyangwa se mu gihe cyavu nubwo ariko banyakubaha dushima uruhare rw'itangazamakuru sinabura no kuvuga ko hari zimwe mu ngero zimwe na zimwe dufite aho imikoranire itagenda neza cyangwa se aho usanga habaho kudahuza imyumvire kubera ko hari igihe twebwe tubona nk'abanyamakuru bamwe ni bake ibyo turanabyemera ku mpamvu zabo bihariye usanga harimo abashishikajwe no gutangaza inkuru atari inkuru yo kumenyesha abanyarwanda ariko ugasanga ni inkuru zishobora gutesha umutwe abanyarwanda zishobora kubashyushya imitwe zishobora kubakura imitima ndetse rimwe na rimwe zishobora kuba zigambiriye n'ubwambuzi gusa icyo dushima ni uko atari benshi kandi icyo dushima ni uko dufatanya iyo haramutse habonetsemo ibyaha sinibagije ariko kandi kubera n'iyo mikorere hari ushobora no gushaka amakuru ntayaboneye ku gihe nk'uko na chairperson yabivuze cyangwa se akaba nayo atabona kandi we yabonaga ari ngombwa icyo rero nakongera kubizeza ni uko urwego rw'igihugu rw'ubugenzacyaha ruzakomeza gutangaza amakuru uko muyakeneye ahangira ngo ngaruka ku kijyanye n'icyo kubahiriza no kurinda ababahaye amakuru protection of sources ibyo natwe turabizi ariko kandi tuzi ko na mu bwanyu niyo protection of source mwitandukanya no kuba mwahishira abanyabyaha uramutse ubonye sosi y'ukuntu umuntu yakoze icyaha nibaza niba twayifata nka sosi cyangwa niba tutayifata nk'icyaha cyo kuba reported ariko
protection of source iyo turayumva kandi turayemera niba umuntu akubwiye ngo hari hari umuntu uri gukora icyaha iyo nkuru kayitangaza sinzakubwira ngo mbwire uwabikubwiye yewe nzajya kureba icyo cyaha aho cyabereye kuko nicyo nifuza gukurikirana kuba rero hari amakuru mudahabwa yo turabyemeranywa ko amakuru yose ashobora gutangwa tugomba kuyabaha ariko kuko nkuko namwe mufite confidentiality irebana na sources zanyu nakumva ko natwe mu rwego rw'ubugenzacyaha hari igihe amakuru amwe n'amwe adashobora gutangazwa niba dutangiye ntangiye iperereza nikiri mu mizi yaryo ntabwo nagutangariza amakuru ushobora gushyira hanze mu gihe njye ngikusanya ibimenyetso kuko bishobora kugira ingaruka kuri rya perereza ndi gukora ariko igihe cyose bitabangamiye iperereza nta kizabuza urwego rw'ubugenzacyaha gutanga amakuru nshidikanya kandi rero ko muri iyi nama ibyo byose turi buganireho tukabyunguranaho ibitekerezo tukagira icyo twemeranyaho kidufasha twembi inzego zombi mu rwego rwo kugira ngo duteze imbere umwuga wacu w'ubugenzacyaha ndetse n'uwitangazamakuru kuko twese dutahiriza umugozi umwe ari wo wo guha serivisi nziza abanyarwanda nagira ngo rero nsoze nishimira ubufatanye bw'inzego bafatikanyije gutegura iki gikorwa RMC ndetse na Legal Aid Forum ariko by'umwihariko mbashimira ubufatanye bwiza dusanganywe kuko babivuze si ubwa mbere duteguye iki gikorwa kandi tuzakomeza no gutegura ibikorwa nk'ibi ngibi mu gihe kizaza nagira ngo rero mbonereho umwanya wo gusoza gutangiza ku mugaragaro iyi nama nanabifuriza ibiganiro byiza murakoze.